Imana yagaragaje urukundo rukomeye yakunze umuntu, nta muntu ntekereza warugize cyangwa se uzarugira. kandi ukwikunda umwana wayo jye nikwikunda nakwiriye. Impamvu ubona wowe ukimeze uko nguko umeze ni ukubera urukundo rw'Imana. Twongeye kubasuhuza inshuti zacu, turashimira Imana yuko Imana ikomeje kubana natwe ikadushyigikira muri uyu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Twatangira dusenga tugakomeza kumva Imana, kandi buri muntu wese ahawe karibu kugira ngo aze yumve icyo Imana yaduteguriye kuri uyu munsi. Ni karibu twatangira tugasenga. Turagushimiye Imana, turaguhimbaje, tugushimiye ko tugiriye neza ukaduha umwanya, reka utwereze kuvuga ibyawe kandi ibyo wagambiriye ko dusangira na bagenzi bacu na bene data na bashiki bacu, byose tubisangire mu izina rya Yesu. Umwuka wera aganze kandi ategeke icyo wagambiriye Mana, icyo ushaka kiba icyo kiba, kandi utugire neza muri byose mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Tugiye gufatanya kuririmba, tugiye gufatanya kuramya no guhimbaza Imana mu ndirimbo ivuga ngo mbese urukundo rw'Imana yacu, mbega urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Kadufatanye. Mbega urukundo rw'Imana yacu, ntawarubona uko rungana, rusumba ukwezi, rusumba izuba, kandi ikuzimu rugerayo. Rwatumye Yesu aza mu isi yacu, windushye tuhure na cya kirara cy'inzererezi. Watumye isajya kira, mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? N'ijuru n'isi baruririmbe kugeza
urukundo rw'Imana ntawarondora uko rungana, rusumba ukwezi, rusumba izuba, ngo kandi n'ikuzimu rugerayo. Arongera aravuga ngo kandi uko ikunda umwana wayo, ngo nanjye ndiko inkunda nakwiriye, ngo nari umugome, ngo ni ukwima Yesu ngo ambambirwe ku musaraba. Turashimira urukundo rwa Kristo, yuko urukundo ari rwo rutumye tukiriho. Imana yo mu ijuru ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Urukundo rw'Imana ntawarurondora, kuko rusumba ibintu byose biri mu isi, ntawarondora uko rungana. Imana yo mu ijuru ishimwe. Imana ishimwe ko tubonye uyu mwanya, kandi nanone igiciro cyinshi kuba tugihumeka. Ni umugisha ko twongeye kubona aya mahirwe yo kongera kuganira ijambo ry'Imana. Uyu munsi ntekereza ko nk'uko nanjye nshobora kuba mbitekereza, nawe ushobora kwibaza se ko hari abantu ujya ubona inshuti zawe, ukabona gize gutyo, ukabona baragiye bitabye Imana, ukabona umuntu wari uzi w'icyamamare ukomeye, ukabona aragiye yitabye Imana, wowe urasigaye. Ukabona mbega ukagenda ubona abantu burunganurwa, cyangwa se n'abandi bakuru bakuruta cyangwa buruta, ukabona bavuye mu buzima, cyangwa se bahuye n'ibintu bikomeye cyane biteye ubwoba mu buzima bwawe. Ukibaza ngo kuki njyewe bikimeze gutya? Icyo rero ikibazo nicyo tuje gusubiza. Impamvu ubona wowe ukimeze uko nguko umeze, ni ukubera urukundo rw'Imana. N'abo bandi nabo bibaho gutyo, si uko Imana itabakunda, ahubwo ni uko nyine mu buzima byose bihora bisimburana. Rero Imana ishimwe, tuje dushaka kubabwira ku rukundo rw'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma. Ni igitabo cyangwa se ni ubutumwa Pawulo yandikiye Abaroma, ibice 5:8. Aravuga ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. 9 akavuga ngo nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, tuzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo Imana yagaragaje urukundo rukomeye yakunze umuntu. Nta muntu ntekereza warugize cyangwa se uzarugira. Urukundo rwo kuba wakunda umuntu mubi ugatanga umwana wawe. Wowe udukurikiye natwe ububi bwacu Imana ntabwo yabwitayeho cyane ngo butume itwanga urunuka bigendanye n'uko twari babi, ahubwo yaradukunze mu bubi bwacu, ihitamo no gutanga umwana wayo w'ikinege Kristo aza kudupfira. Urwo rukundo yadukunze ni rwo tuje kukubwira. Uriya muririmbyi twaririmbanye nawe mu ndirimbo twatangiriyeho yavuze ngo inyanja zose niyo zaba wino, ijuru rikaba impapuro. Yari yabuze ukuntu abivuga. Urukundo rw'Imana rero ntabwo twabona ukuntu turuvuga ngo turusoze. Nawe ngiye gusubikira aha ngaha birumvikana, kuko ntabwo nabivuga ngo nzabirangize, ariko hari impamvu wowe uri udukurikiye ukibasha kuvuga bigakunda. Hari impamvu ucyumva, hari impamvu ugitera intambwe ukava ahantu hamwe ukajya ahandi. Ni urukundo rw'Imana. Hari impamvu urya bigakunda. Hari abantu baba barya ari uko bakoresheje amasonde. Hari abantu baba bagenda ari uko bagombye kubarandata. Hari abandi babayeho mu buzima bugoranye batanazi aho bari muri koma. Rero kuba wowe ukimeze uko nguko umeze ni urukundo rw'Imana. Kuba udukurikiye basha kutwumva ni urukundo rw'Imana. Nahoze ntekereza ndavuga ni burya n'umuntu wiganyira nuko aba atatekereje neza cyane ku by'Imana yakoze, cyangwa se no ku byo yakoze uwo munsi, kuko no kuba yiganyira bivuze ko abasha kuvuga. Arabasha kuvuga. No kuba ari kuvuga rero nabyo ni urukundo rw'Imana, kuko hari ababa bapfuye, ababa bakoze impanuka, ibintu byinshi bitandukanye. Rero wowe udukurikiye, Imana iragukunda, yaragukunze, ikomeje kugukunda. Niba warayimenye ukayizera, zirikana urukundo yagukunze, turuzirikane, bitume tugenda nk'abantu bayo, bitume dukora ibyiza. Nubwo bigoranye, ariko Pawulo yaravuze ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Niba utaramwizera rero inshuti yanjye, uri gutinda gufata umwanzuro. Bitekerezeho rwose, wizere Umuremyi, wakire Kristo nk'Umwami n'Umukiza.
kandi ibintu byiza cyane, ntabwo uzigera wicuza. Niwakira Kristo mu buzima bwawe azakuruhura imitwaro yose. Yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Rero nshuti yanjye, buriya buri kintu cyose dukora kirimo urukundo rw'Imana. Ushatse wajya buri munsi buri mwanya ureba nimba ubashije gutera intambwe ukagenda ukavuga ati Imana ushimwe ko mbashije kugenda. Niba uri kurya ukavuga ati Imana ushimwe ko mbasha kurya, kuko hari abantu baba batabasha ibiryo bitewe n'impamvu zitandukanye. Niba ugiye no ku bwiherero buriya nabyo nishimwe ko hari abantu ugasanga amaze nk'ibyumweru 2 amaze n'ukwezi arwaye constipation. Nabyo biriya nabyo kugiye bikunda gushimira Imana. Navuga ibintu byinshi, ariko buriya niba ugeze mu bigerageza nabyo kandi utabyihamagariye atari ingaruka z'ibyo wakoze, ukabona Imana nyine ishimye kubijyamo, uba ukwiye kwishimira ko yakugiriye icyizere ikabona ko ibyo bintu ushobora kubijyamo ukaba wabivamo amahoro. Kuko nabyo bigusigira experience bigatuma ugira urundi rwego ujyaho. Umusirikare ntabwo yazamurwa mu ntera ngo bamushyire ku yindi rank igiye hejuru adakoze irindi kosi. Rero iyo ubonye uri ku ikosi runaka ridasanzwe, bivuze ko n'Imana igiye guha irindi peti ridasanzwe nk'umuntu wayo. Urukundo rw'Imana ntabwo twaruvuga ngo tururangize. Reka nsubikire aha ngaha nashiragira ibyo avugaho uko abitekereza n'uko abyumva. Gusa Imana yaradukunze itanga Kristo kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka ahubwo azabone ubugingo buhoraho. Rero nshuti zacu, mukunde Imana, natwe dukunde Imana, tuzirikane urukundo rw'Imana kuko nirwo ruzatuma tujya mu ijuru. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niba Imana yaratanze umwana wayo w'ikinege ku bwacu, muzabure kumudana n'ibindi byose. Abaroma 8:32. Rero niba hari icyo ukeneye, niba hari ikintu ubona bigoranye kuvuga ati kizaturuka he, zirikana ko Imana yatanze Kristo igatanga umwana wayo w'ikinege. Nta muntu udakunda umwana we, noneho inamutanga kuri twebwe abantu twari babi. Ntabwo rero yabura kuguha amafaranga, ntabwo yabura kuguha biriya bindi byose wifuza, igihe cyose ibona impamvu yabyo ubishakira ari impamvu nziza. Karibu. Haleluya. Amen. Ukuri urukundo rw'Imana ntawe ruvuga ngo rurangize, kuko rusumba ibyo tubona byose, rusumba inyanja, rusumba ukwezi, ko kandi n'ikuzimu rugerayo. Ijambo ry'Imana nanjye nifuzaga ko dusangira, kuko turi muri uyu mwanya twarabusengeye kugira ngo Imana izadufashe. Rero ijambo ry'Imana riri kudufasha njye n'umuryango wanjye riri muri Yohana 3:16 avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Turashimira Imana yuko twahawe ubugingo buhoraho kuko twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Kubw'urukundo rwayo rero niyo mpamvu dufite ubugingo. Urukundo rwayo nk'uko Sheri yari ari kubivuga ntawarurondora ngo rurangize, kuko urukundo rw'Imana buri gihe turarubona. Iyo uvuga, iyo utekereza, iyo ugenda, iyo ukora imirimo ya buri munsi ukabona biremeye, kandi hari abatari hari abo byanze bari mu bitaro, nabyo tuzajya dushimira Imana yuko ari Imana iturinda, kandi umunsi ku wundi tuzajya tubona ineza y'Imana, kuba turyama tukabyuka tugahumeka, naryo ni ishimwe. Imana yo mu ijuru ishimwe ku bikaba byinshi dukorera, kuko uwavuga urukundo rw'Imana ntabwo yarurondora ngo arurangize. Imana igomeze kuduhana umugisha. Mwakoze kubana natwe, reka dusenge. Imana ikomeze kudushoboza kuzirikana urukundo rwayo. Turagushimira Imana kuri kumwe natwe kandi ko dukunda, dushoboze kugukunda nk'uko dukunda, kandi urusheho kuduhishurira iby'ubwami bwawe maze tuzasangwe turi amahoro kandi twiteguye. Fasha buri wese wari udukurikiye umuhe umugisha, natwe uduhe umugisha, kandi ukomeze kuturindira mu buntu bwawe. Izina rya Yesu Kristo umwami wacu.